بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق الحمد، والحمد لله على كل حال، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. ikuzo ibisingizo byuzuye n'iby'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Amahoro imigisha bisakare ku mwarimu wacu Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, iwe nabiwe mu rugo, abasangira ngendo be n'abakomeje gutera ikenge muke, dusaba Allah subhanahu wa ta'ala konje nawe yadushyira muri abo ngabo. Allahumma amin. Bagaragu Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, nshuti bavandimwe ba Kisalo TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, uyu ni umunsi bimwe mu birema bya Allah subhanahu wa ta'ala bitishimye. Uyu ni umunsi abagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala nyakuri batishimye. Kubera iki? Uyu ni umunsi bamwe mu bantu subhanallah bari kwizihiza ko Allah subhanahu wa ta'ala yabyaye, bari kwizihiza ko Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yibarutse umwana. Ariko ikibabaje giteye n'agahinda nuko Allah subhanahu wa ta'ala yaremye iminsi, arangije afata imwe mw'iyo minsi ahitiramo abemeramana mu kwizihiza mw'iyo minsi, mu gusarura ibyiza birushijeho mw'iyo minsi. Bavandimwe b'Isilamu, Allah subhanahu wa ta'ala yaduhitiyemo iminsi y'Eid. Allah subhanahu wa ta'ala yaduhitiyemo Eid ebyiri. Si ibyo gusa kandi aduhitiramo n'umunsi ngaruka cyumweru Yawmul Jumaa. Iyi ni iminsi dukwiye kwizihiza, ni iminsi dukwiye gusaruramo ibyiza, kubera ko ni iminsi ihambaye imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Wowe muvandimwe mu Islam, wowe mu Islam nawe mu Islamukazi, uri gushingira hehe ukurikira iyi minsi bavuga yuko Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yibarutse, yabyaye, afite umwana? Uri gushingira hehe? Birababaje, biteye agahinda kakanya uyu munsi kuba bamwe mu Bayisilamu biteguye, inzu bazitatse, sinakubyira amabara yabaye amabara, ibiti bitandukanye babishyize mu nzu zabo, astaghfirullah. Nta nubwo bazi ikigambiriwe cy'uyu munsi, ntabwo bazi bimwe mu myambaro bambaye k'uyu munsi itandukanye y'amabara y'umutuku n'umweru, icyatsi, ntabwo bazi igisobanuro cy'uyu munsi. Allah subhanahu wa ta'ala yabwiye intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, qul huwa Allahu ahad. Babwiye yewe intumwa y'Imana, Allah subhanahu wa ta'ala numwe. Allah subhanahu wa ta'ala numwe rukumbi. Allahu samad. Allah subhanahu wa ta'ala ni nawe nyiri kwishingikirizwa. Lam yalid wa lam yulad. Kandi Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo yabyaye. Wa lam yulad. Kandi Allah subhanahu wa ta'ala ntiyabyawe. ولم يكن له كفوا أحد. kandi Allah subhanahu wa ta'ala nta n'icyasa nacyo mu byo yaremye. Wowe uri gushingira hehe? Uri gushingira hehe wifatanya n'abantu uvuga ko ari inshuti zawe, uvuga ko ari urungano rwawe? Cyane cyane ndabwira ahangaha urubyiruko uyu munsi wa none bafite inshuti zibashora mu bikorwa bidashimisha Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Ahangaha uyu ntago ari umunsi wakagombye kuba uri kuvuga ngo
nta cyabaye ugiye gushyigikira inshuti zawe, nta cyabaye ni ukwifatanya nabo kidogo alafu nkagaruka. La, ahangaha wifatanyije nabo. waqalu ittakhadha arrahmanu walada, kandi bo bari kuvuga bati, abahakanyi bari kuvuga ko Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala afite umwana. wowe urumva ari iyihe nzira uri kuganamo? wowe urumva ari ikihe cyerekezo uyu munsi wahagurukiye uri kuvuga ngo uri gushyigikira? ni aibu. laqad ji'tum shay'an idda, kandi ibyo ngibyo muvuga ko Allah subhanahu wa ta'ala yibarutse, ibyo ngibyo muvuga ko Allah subhanahu wa ta'ala afite umwana, ni amahano. ayo rwose ni amahano ahambaye imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. uyu munsi ni umunsi abamarayika ba Allah subhanahu wa ta'ala barakaye, ni umunsi imisozi y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ifite uburakari buhagije, ifite uburakari hamwe yenda gusatagurika. muvanywe mu Islamu, tekereza ku Mana yawe, tekereza ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ukigutije ubuzima. ahubwo uyu munsi ni umunsi wakagombye kuba wafunze. uyu ni umunsi abemera Mana nyakuri bafunze, ni umunsi biyegereje Allah subhanahu wa ta'ala, ni umunsi bari gusingiza Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala cyane. wenda Allah subhanahu wa ta'ala yaba imwe mu mpamvu yuko yababarira ibyaha byabo. nyamuneka mugaragu Allah subhanahu wa ta'ala, itonde cyane, kuko uyu munsi ntabwo ari umunsi wakagombye kuba wishimiye, kuko Allah subhanahu wa ta'ala uyu munsi ari kubeshyirwa cyane, ari gukorerwa ibangikanyamana rihambaye cyane. wowe urashingira hehe uvuga yuko Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yibarutse umwana? sinasoza nagusabye yuko izi nyigisho wazigeza kuri mugenzi wawe, wenda yaba impamvu yuko amenya ikivugwa k'uyu munsi ndetse n'ikiba kigambiriwe k'uyu munsi. wa hadha assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.